mfite nabikoraho nta bundi buvugizi amahoro mwana reka nkwereke umva ni kwenda byemera sibyo abo ngabo bagukoreye ibyo ngibyo sibyo ngo reba ukuntu usa mu mutwe bro ndabe wakihanganye tukagenda ngiyewe nkagira amahoro yanjye kuko si sheri wawe uyu si umugore wawe mwabyaranye ubu ntatwite babarira mwana vurigiye kugwa nshaka kwiryana ngashirira amenyo imvura ahubwo ntinamusanga y'abantu hameze uko nguko ubundi se waje tukagenda mu rugo hamagara wa mupapa we mu papa je naba papa oya nta ibyo nta kibazo none gereka nguhereza umuntu n'umuvugana reka nguhereza umuntu uvuga va bro we hangane manu zuvugana na ese umwavuganye waje mukavugana na grafrire wawe bigutwaye iki niko waje mukavugana na grafrire wawe bigutwaye iki yo ndi kukumva ngambwiye ariko IBRAZZ yego ni nyama yagukwiye mu rukundo yagukwiye mu mutima mwiza wagiraga ukamera nk'inyamaswa Jebyo simbizi baye hano hanze ma yaba abantu buri gihe baza bagasanga hano nagiye kwibera bakaza bakambuza amahoro yanjye n'umutekano wanjye kandi icyo nshaka n'ukwicara nkatuza nta kindi nkeneye muri ubu buzima ibyo reka tuyifate dutyo niki cyana sibyo reka ngiye nguhereza umuntu muvugana uhe nta kibazo uwo umuvugisha ase wavugiye uyu mu Caritas kafana nka ibyo bikamera reka tumuhamagara ntago ari ibyo Caritas ni iki sibyo mbabarira basi kandi muri bicucu none se muvugisha ni ndongo umwana umuryango se muri magenda wahangayike sibyo cyane pe n'amabuye asigaye aterana amabuye MUNUKURU uzum none se basi wigeze uhinduka kubera ko ubuzima bwahindutse bumaze guhinduka nawe yumva ko kimurangiriye hari impamvu kandi impamvu tugomba kwegera gusa nzi neza kubera Imana rigomba gucyaha gukomeza gusenga ihangane ndatebuka vuba ninza mu butaka se hanga turi mu butaka bwa bose wahanzishije atazakabasanga tugenda atadukubita none se papa ngiye nkora iki mucyure cyangwa mbe mureke asoje kumubita reka nkubwire igihe nazira kuko ibi byose no kwikarakasa umunsi tuzatera ku maso ntabwo sibyo yego uko yasase neza buri rero mwe mwihanganye naye ndatebuka iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent nekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingi wana manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye Oya sireka nongera ngo ikaze wadukurikiranye kuri MTN TV muri kumwe na Nyashye Rwanda rwanya rwakazabura igishoro byanyu gusuka mutoro sasa nimugoroba sasa matara gake gasama muri cyo kuri MTN TV wirebere byinshi bitandukanye tuba twagutegura uyu mwaka dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane gusharinga ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka mazi iminsi mbasaba kujya munyandikira muri comment kenshi gashoboka mu ibitekerezo ku bibazo ndi kugenda mpura nabyo ndetse mu mpa n'inyungane ndabakeneye mwabantu mwe ndabakeneye muri uru rugendo ndagira ngo duhuze amaboko dutahereza umugozi umwe turebe ko twagera ku bibazo byinshi turi kugenda duhura nabyo ntabafite ntago naba mpari ntabafite ntacyo naba ndicyo nanyeneye idea zanyu cyangwa se ibitekerezo byanyu kugira ngo mbashe kugira ute kwitwara neza muri bibazo ndimo uyu munsi rero ushobora kwibaza ngo ndiye umunsi ntago ndi ngenyine murabona ko ndi kumwe na wa mama nawe uri mu bibazo bitoroshye uri mu bibazo bimugoye uri mu bibazo bimukomereye uri mu bibazo navuga nkaho bimaze kurenga ubwonko bwacu turimo turahiga umuntu mu byukuri tutazi ngarihe tutazi ngo yirirwa he tutazi ngararahe tutazi ngo ararya cyangwa se ntarya turi kugenda kucyuka gusa ariko nyine tugomba kubikora nk'ubu ngubu twiriwe tugenda mu gitondo kuva mu gitondo saa 12 kugeza amaginga yangaya twabyukiye handi twari twamubonye cyagihe turamubura dukomeza kuzenguruka quartier turako twamubona turaheba rero sinzi ukuntu tugeze hari hirya ku muturanyi
araturangira ati yamubonye ataha muri izi quartier ngo hari ikizu gishaje gihari ntabwo twari twakibona ntabwo twari kwamenya ngo kiriye ngasiga atahamo uyu mumama we murumva ko amagambo yamubanye make kubona umugore utwite cyangwa se umumama muri pregnant gutya wiri wagenda hejuru y'umugabo ni ikintu gikomeye cyane ni ikintu gikomeye cyane kandi abagomba no kubaha cyane rero navuze ati aha massage zanga nitumubura turataha nejo tuzagaruka kuko yamaze kunanirwa bimeze biti ni neza umwuka ko wabuze wareka se kubura ahubwo ndanabasuhuza mw'abantu mwe inzara magaze ni danye aho ndibaza ubwo ngubwo umeze ute koko inzara byaraheze nta nzara nkigira njyewe nk'abantu mwe birababaje kandi cyane gusa tugomba kubigeraho rero mwakomeje kumbwira ngo uzashake mukuru we ngaramutinya nanjye numviye ibitekerezo byanyu ariko ntago nabashije kugira ute kubona nawe face to face cyangwa se mbashe kuba nazana nawe kumushaka ahubwo ngiye naramuhamagaye turavugana arambwira ngo afite akazi kenshi muri no minsi ari kubarizwa mu ntara ariko kubera ko ngiye ntari impagaritse urugendo rwo gushaka IBRAZZ ndavuga ati reka noneho ngewe ngusabe basi ikintu kimwe musaba ko nazamugeraho nkaba namumuha kuri telefone bakavugana ahita binyemerera arambwira ati wowe genda ahandi hantu uzamubona ngewe nimugeraho nkagira imana nkamubona mumuye kuri telefone mite muhamagara direct byihuse yabitubwiye turi kumwe na madamu we ubwo ngubwo reka tugende tumushakishe nitugira amahirwe turamubona ubwo nibya baturangiye ikizu ariko mwumve ngo izi quartier zose twahazengurutse dushakisha ahantu twabona icyo kizu gishaje turaheba icyo tubonye iyo tubonye imeze nkaho ishaje tugasanga irimo abantu iyo tubonye nkaho imeze nkaho ishaje twabaza ati se nta muntu mwabonye angati wapi mwumve ngo ibirenge byahiye ariko turagerageza tugende zamuka neza hano haranyereye sindi iyo nzurira dore basi none ibaye atari iyi ngiyi sinzi ukuntu ubwo byaba bimeze baturebere muri kino ibaye atari iyi kubera ko hari n'akana duhuye hararuguru kavuye kuvoma ndakabaza ati se nta hantu ntangaha barinze ishaje karambwira ati mukataho ngaho gatoya muraza kuyibona mubajije uwo mwana uwo mugabo witwa IBRAZZ arambwira ngo ntawazi uko byasa kose imana imfashe mana nsenga unyumve abari ahangaha nsanze ataraha ubu uyu munsi nahita ntaha umubyeyi sarazamuka abantu ngo zamuka neza umubyeyi uko byasa kose nahangaha tu zamuke neza hano haragoranye uko byasa kose naha imana imfashe imana yumve gusenga kwanjye ndetse nawe hano ni Kigali koko aha hantu nanjye ubwo ndibaza nka hantu ubungubu nyagasani imana yanjye mw'abantu mwe muze tujyane ntimunsige ntimuntererane muze tujyane turebe ko tugira ute tuhamubona ahubwo ikintu umuntu yakibaza ngo aracaye umuntu yakibaza ngo aracaye kugira ngo harimo n'inzoka nanjye ibyo nibyo ntazi umuntu yakibaza ngo hano siko mbona ntawe urimo twinjireyo turabe sinkubeshye inzu kwinjiramo mfite ubwoba bwo kwinjira muri iyi nzu ni ukuri pe reka ndabe nturetse kwinjiramo gutyo direct inzu imeze gutyo wapfa kuyinjiramo waba usi harimo ibikisi ubwo ngubwo ariko ndabona hano hameze nkaho hafunze reka nkwereke rero reka tuzenguruke tukate hano ndabona nko mu gikari cyawe reka dukate nko kwirembo turebe wikinjiramo ndagusabye ahantu mana yanjye mw'abantu mwe ahantu nanjye ubwanjye mfite ubwoba numva bwanyishe sinapfa kwinjiramo nta muntu haba ntaki nyagasani usiko kwibi bishanga sanga yaba yarahabwiwe n'iki koko mw'abantu mwe mumfashe tujyane banguka ushe tujyane hano namenya none hari ibiki banguka tugende mw'abantu mwe noneho hano hantu siko mbona harunze ibigori haba abantu simbona ari inzira igera ruguru iriya ku muhanda iki ubwo wamenya nimba bamwa ndabona hasa nk'ahafunze umusa wamenya ko hano hantu habamwe abantu nawe ntabwo utuye muri izi quartier nyagasani mana yanjye se umuntu yabwirwa n'iki nimba hano n'ubwa mbere uciye aha ngaha
hari umuntu usebye ubuze wari wabona ahaca gasa waba uretse ariko waba uretse kwinjira mwaho ngaho itonde uretse kwinjira mwaho ngaho ntago bintu byose wapfamo Simona se bafuka harimo umuntu uraramo kamera mama asikani bande nako asikyo nzu bayituje abo ni bande dore yego ko mana Ibra uva mu kwisukuri Ibra mwebwe mushaka icyanga akarinje bacungishije wanyine kuba ari we ahubwo twebwe niwe twashakaga akubumuza amahoro bigeze ntago ahubwo se bimeze bite ese bebe wemera kurara ahangaha mu rugo inzi hari ni izina rya Yesu ngo nundebere mvanga iyi nzu ninjye bayicungishije nimba uzi ko nawe ushaka kuyibamo ugenda uzana ibintu byawe uzurare hano none se kucyuba mwana yego ko izina rya waje se tukagenda mu rugo izina rya Yesu reka kundireba ndebera n'uruntu yifutse dore ndebera wavuye anga ose waje tugataha babarira basi umva none ngiye gusaba imbabazi wamvanye ari asonwa ibyanjye nararagaho mundebera narabitwaye ndabyemera kibazo se mwawambabariye mwana kumuntu abakeneye ubuzima kumenya ubuzima bwiwe ni mundebere kiranuka we bebe waje tukagenda mu rugo kureba nawe umbabarire yego ko sibyo Yesu none umuntu yakora iki mubwire ubuse nije uri kwishura uko nguko sibyo jewe iyi nzu nta kintu yishyura dore ngo madame oya ibyo kuba nta kintu yishyura ibyo ndabyumva sibyo ariko ufite iwawe bro ntabwo ibyo bindeba ufite iwawe sibyo ufite iwawe kandi ugomba nkasinzira nkabyuka none ngubu wambwira ngo uraryama ahantu hameze gutyo ubwo waryama ugasinzira bro kubera iki urabona atari inzu idasakaye idasakaye se ko bisakaye no kubirimo ahantu habaramwe abadayimoni ase bro washize ubwenge ku gihugu wamvanye icyo gikamera mwana wamvanye icyo gikamera nje nta kibazo mfite njewe ibyo njewe ndimo njewe nta kibazo na kimwe mfite n'abantu mwebwe murazana hanga n'amakamera n'amamikoro dore madamu wawe dore nguyu ibyo ntago bindeba tekereza ku mwana wawe basi uri mu rugo sibyo utekereze kuri madamu tumaze hafi ibyumweru birenga 3 tugushaka nyuma ya cyagiye twarakubuze famille zawe ziratubaza ngo kumwe ari muje itonde famille zawe none ubwo nakubona nkagushi ibyo birabareba abamimukiye bariyo bari bararyamye neza nge nubona ndi hano umuntu uza nuko mfite nta kindi kintu gifite nabikoraho nta bundi buvugizi amahoro mwana reka nkwereke umva ni kwenda byemera sibyo abo ngabo bagukoreye ibyo ngibyo sibyo ngo reba ukuntu usa mu mutwe bro ndabe wakihanganye tukagenda ngewe nkagira amahoro yanjye kuko si sheri wawe uyu si umugore wawe mwabyaranye ubu ntatwite babarira mwana vurigiye kugwa nshaka kwiryana ngashirira amenyo imvura ahubwo ntinamusanga y'abantu hameze uko nguko ubundi se waje tukagenda mu rugo hamagara wa mupapa we mu papa je naba papa oya nta ibyo nta kibazo none gereka nguhereze umuntu muvugana reka nguhereze umuntu muvugana sibyo reka nje nguhereze umuntu muvugana uhe nta kibazo uwo umuvugisha ase wavugiye uyu mu Caritas kafana nka ibyo bikamera reka tumuhamagara ntago ari ibyo Caritas ni iki sibyo mbabarira basi kandi muri bicucu none se muvugisha ni ndongo oya humura sinununaka alo mwiriwe neza murakomeye turashima Imana uzi ko nari nakubwiye ku kibazo cya IBRAZZ sorry uzi ko nari nakubwiye ku kibazo cya IBRAZZ sasa uraza kwihangana kuko network zagenda zicika yego ntabwo ndi mu gihugu ntabwo uri mu Rwanda ariko ndaza kukubwira ntacyo turumvikana njyewe sibyo uzi ko tumaze iminsi tumushaka twari twaramubuze sibyo IBRAZZ twari twaramubuze neza burundu ntuzi ko icyo kibazo nari nakikubwiyeho ngusaba ko waza tukajyana kumushaka ukambwira ko udahari yego noneho rero njyewe uzi ko wari wanyemereye ko ninzamugeraho nzamugwa kuri telefone byibuze mukavugana ku bw'amahirwe ndamubonye mbonye ahantu ari uramubonye ndamubonye mbonye ahantu ari uwo mukinga twumva yego ndagusabye nubwo nakuza uko bishoboka
Mume nubwo nifuza kuzabana nawe amaso ku maso kugira ngo turebanye. Yego. Ubwo ninza ndakubanza umuntu. Bravo hano. Je nta kintu nje nshaka kuvugana nawe. Cyo wambwira tu. Uyisa si mukuru wawe bro. Oya nyine umva ntagere wayitwaye umva se. Umva se mubwire. Umva se mubwire man. Nuwatwaye cyo yawe ntari binawe usa. Nose waretse mukavuga. We mureka muvugane nimumara kuvugana ntari bibindi ubimbaze. Sibyo bimeze bite man? Abraze? Niki? Oshiraho nyitamani. Ase waje ubyiorera ko mwese mwabaye wapi? Uvuze ngo? Simbizi nje barambwiye ngo uranshaka. Ibrazi urakinyutse ngira gutyo. Umva nkubwire man, nje umbabarire ahantu ndi kurara naho uzi. Uraho ngaho uri mu madeje uri mu bukiri mu bazungu uri mu baki ibyo ngibyo nibikureba nanjye undekera ibyanjye nta kindi nshaka kuvugana nawe ariko Ibrazi mwese mwabaye babi kucyuhinduka gute se nahinduka gute nabitewe n'abantu none se muri abo bantu baguhinduye ndimo tandukanye Yesu kuzu umva bro we hangane manu zuvugana na Grafire ese umwavuganye waje mukavugana na Grafire wawe bigutwaye iki Niko waje mukavugana na Grafire wawe bigutwaye Yo ndi kukumva ngambwiye ariko Ibrazi yego niki cyane nyama yagukuye mu rukundo yagukuye mu mutima mwiza wagiraga ukamera nk'inyamaswa Jebyo simbizi Baya hano hanze ma Yaba bantu buri gihe baza bagasanga hano nagiye kwibera bakaza bakambuza amahoro yanjye n'umutekano wanjye kandi icyo nshaka n'ukwicara nkatuza nta kindi nkeneye muri ubu buzima. Okay, ibyo reka twifate dutyo. Niki cyatumye cy'umuryango wawe? Ibyo ngibyo ntago nabikubwirira hanga n'ubundi njewe icyo negereje n'ukubona abantu babinkoreye bose. None se abo bantu bakoreye ngibyo niyo batumye cy'umuryango wawe? Simbizi ibyo bari kukubaza. Wasubije se ibyo bari. Byo ntago bikureba nawe mbabarire bero mbabarire. Yego. Ibrazi ndikukumva inyumva ura amaraso yanjye ndikukumva icyo ni ntakuka ndikukumva icyo wakora cyose aho wajya hose ubuzima bwose bubayemo burandeba icyo ni cyakanye ikindi ngomba kumenya uko uwaramutse nuko wiri mu gihe wawe ubinyeganye ikindi umuryango wawe niwo muryango wawe ndashaka kubaza ibintu usange njyewe nawe nyiri kumwe nawe kandi nta nuwoneze ko njyagura nawe kuko njyewe nimba icyatumaga umuryango wanjye ubaho ntacyo nyifite ni nkaho ntacyo maze ntago nyiri umugabo nk'abandi mane kugura uteranye yigeze ari kuza kubera ko ubuzima bwahindutse byose se wabibwirwa n'iki nagira hano nawe umva ibyo bari wabibwirwa n'iki azavuga iki ngo aravuga iki oya vayo no se yari yarangiza kukubwira man ariko Ibrazi yari yarangiza kukubwira man ese yayumvishije cyangwa akaza tugataha mu rugo cyangwa akaza tugataha nge ntago papa hano ndakumva nkanjye ndamubonye sibyo nari maze icyumweru cyose kirenga mushaka ubwa mbere naramubonye arancika ubwa kabiri namubona ariko ntago byakunze kubera urugendo wagize none nkora iki ntashaka kukumva ntashaka kukuvugisha nkajya nk'umuntu umubonye nkora iki atangiye none kutwirukanka icyo nifuza ni ego mucyane mwese nanyemere tuvugane oya yabyanze ducanga yabyanze nubwo batangiye kutwirukanka oya nimba baragucungishije ibyo ndabyemye oya nyine we emera wumve icyo Grafire wakubwira umva se we umva man icyo noneho nge nkora iki nyasha vayo twigendere ego ngo uracyakunda Grafire wawe nkuko warusanzwe mukunda musubize nawe kuko uracyakunda Grafire wawe nkuko warusanzwe mukubwiza ukuri umva nkubwire nta kintu mfite cyo kuvugana nawe nta nicyo nese kongera kuvugana nawe mwese muri kimwe mwese none se nge urangiye iki ndi muri abo baguteye ibibazo babarira Grafire nkora iki mbwira nkora iki ndi kumwe na madamu we gusa sibyo ndakora iki nkora iki
Okay, madamu. Fata ngwino muvugana. Vugana nawe. Abana mumwe mushaka icyanga. Umva mugore twirongoreye. Wihangane. Burya ntajoro ridacya niko bavuga mu Kinyarwanda. Nanjye ntabwo ndi butinde ndateruka ngiye gukora icyo nkora vuba ngaruka vuba kubera ikibazo cyanyu kuko ndahangayitse cyane ndaguhangayikiye ngahangayikira umwana mu muryango wose muri make ndawuhangayikiye sibyo cyane pe n'amabuye asigaye aterana amabuye mukuru uzumurebe pe arambona akambonamo igisimba none se iyo urebye ubona ari cyabiteye sha simbizi nanje none se basi wigeze uhinduka kubera ko ubuzima bwahindutse wigeze uhinduka kubera ko ubuzima bwanyu bwahindutse sha hoya none se bitewe n'iki sinzi impamvu yabitewe nabyo nabonye atangira kujya akora ibyo atahora akora pe none reka nkubwire sibyo reka nkubwire ihangane njyaho ku ruhande rwawe ndamwumva ndamwumva nk'umukasana urumva ubuzima bwarahindutse bumaze guhinduka nawe yumva ko kimurangiriyeho hari impamvu kandi impamvu tugomba kwemera gusa nzi neza kubera imana rigomba gukemuka uranyumva bizakemuka no gukomeza gusenga ihangane ndatebuka vuba ninza ubutaka se ahangaha turi mu butaka bwawe bose waba hanshishije ataza akabasanga tugenda atadukubita none se papa ngiye nkora iki mucyure cyangwa mbe mureke asoje kumubita reka nkubwire yego niba ubona afite amahane menshi bumwihoreye kandi wigize umusore wigize umusore nawe ni umuntu w'umugabo araza kwitekerezaho wigize umusore ukumva ko umuntu ikintu yakubwiye ari gukina nawe mu gihe tugitegereje igihe nazira kuko ibi byose ni ukwigaragaza umunsi tuzafite amaso ku maso ntabwo azabikora sibyo yego uko yasase neza rero muba mwihanganye nawe ndatebuka ntabwo ndamara iminsi sindavuga ngo ni ariko ndakora vuba kuko nanjye birampangayikisha arega buriya papa ikibazo gihari ntabwo uri kucyumva ahantu umusize ntabwo ariho ngaruka musanga nk'ubu ngubu simubonye ahangaha ejo ndamutse mukeneye cyangwa se mushaka byansaba aveka ibyumweru 3 cyangwa 2 ndi kumushaka fine ndabyo noneho njya ku ruhande tuvugane ndi ku ruhande ndakumva sasa wowe ndabizi nawe urahaze cyane ndagira ngo umenye intambwe atera umunsi ku munsi ku buryo n'ibinashoboka kumushyiraho umuntu umucunga ku buryo aho yimukira hose aho turasa yerekeza mwese muhamenya ibyo ngibyo icyumweru kimwe ntabwo byakunda ko wabishobora kugira ngo nawe mu cyumweru kimwe ndakwakumye nzaba naje nagerageza ariko njye numvaga ubundi papa si yanjye numvaga ko ninongera guhura nawe nzakora ibishoboka byose nkamusubiza mu rugo ushobora kumusubiza mu rugo kongera ikibi mu gihe ikibazo twe cyaba kitari cyangwa yaba atari yacyakira sibyo wowe bikore gutyo noneho ndakora kumwe dupanga noneho njyewe nawe tuzamusange turi batatu gusa njyewe nawe tugenda turi batatu kumuganira nta kibazo nzi neza ko aho babiri batatu bateraniye imana ibihari nzi neza ko kubera imana ibyo bizakemuka sibyo kandi ndagushimiye imbaraga ushyira mu kibazo cyo kugira ngo gikemuke uwiteka kumbera urakoze cyane ibura reka nkwereke rero sibyo ukwiye gutekereza ku bintu 3 umva se tekereza kuri famiye yawe utekereze ku mugore wawe utwite kugenda aragenda ntabwo ndi buze kurwana nawe ariko ibyo bintu bitekerezeho ibyo bintu bitekerezo kuba waza ukisha muri ibyo bintu
ukaba uri mu kizu kingana gutyo ufite famille wakaguye kwitaho ngo nuko abantu ngo bagutwaye cano ngo nuko nyuma ya cano ubuzima ntibukomera cano n'umutwe baguciye se cano n'umutwe baguciye ku buryo utagira uko se oya cano n'umutwe baguciye ntago bindeba ndabyemera mwabantu mwe munkurikirana umunsi ku munsi papa sakomeza ukurikirana imirimo yawe sibyo nanjye ubwo ngubwo reka nkoresha ibishoboka byose ndakomeza kugerageza ibishoboka ndebe ko uzaza byibuze tukamumfasha tukamukansaringa yaba no kujya mu rugo akajya mu rugo sawa uhabe rero kandi nanjye uhambere ndahaba pe urakoze cyane sawa murakoze namwe mwabantu mwe murabona ko nta kindi narenza kuri ibingibi garafu rero wambwiye ntacyo narenzaho ntacyo mfite cyo kurenzaho icyo navuga cyo mukomeze musengere no mu mama mu musengere reka dutahe ubu ngubwo ntegereza icyo gihe nikigera kubw'amahirwe tuzamubona nitunamubura tuzakomeza dushakishe nk'ibisanzwe Imana ibampera umugisha kandi mukomeze mudusengere